Olivier, Oui. wiriwe neza, uri live uri Flash TV mu kiganiro News Lab. Ndabumva 5 kwa 5. Urakoze cyane. Theo barasaba mushuti wa gusuhuza. Naye ndamusuhuza cyane rwose. Mu kanya tuguhamagaye tuvuga ku bya guverinoma nshya ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo iyobowe na Judith, aho bavuze ko 20% by'ingengo y'imari y'igihugu izashorwa mu kwihaza mu bya gisirikare ngo bashobore kurwana n'abanzi babo. Abanzi babo utekereza ko bavugwa ari bande? Olivier, mu Rwanda? Yego. Rwo nyine mu Rwanda ruza ku mwanya wa mbere, hanyuma hagakurikizaho Uganda na Kenya, nibyo bamaze gufata nk'abanzi. Yes. Ariko urumva u Rwanda nirwo bavuga ko ruri hafi cyane, nirwo bavuze buri abanzi, abandi bwo nabo shyikiye abanzi, ariko bavuze umwanzi wavuze u Rwanda. Ubwo bivuze ko gahunda yo kurasa Kigali Tshisekedi yibereye i Goma ishobora kongera gusubukurwa, nubwo yari yavuze ko yari yivugiraga. Bo ikintu kimwe wenda navuga abazoteza amatwi eske babona bishoboka, kuko abakurikira na Flash TV muri mugoroba bibaze ngo Congo yarasa ku Rwanda byakunda, nacyo babyibaze ngo eske byakunda. Ikindi nanjye nabyo basubize, eske nimba ko nabonye Minisitiri w'Ingabo yanabitangaje ko bagiye kurasa M23 kandi ngo bakanafata n'u Rwanda bakarugomera kuri Congo, bakarukuraho bakarasa u Rwanda bakarukuraho bakarwanikisa kuri Congo. We yavuze ngo barwanikisa kuri Congo. Bwana Olivier, nyine urabivuze, ariko hari abantu bakubwira ngo ururimi ni inyama yigenga. Kuki iki kintu cyo guhora bashaka kuvuga ko u Rwanda ari rwo bareba cyane, bahora babigarura mu kanwa kabo, kandi bajya kureba ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo bavuze rikagenda gake cyane? Ese u Rwanda twavuga ko kuri bo baba bagamije iki muri rusange? Abantu bibaza ibintu byinshi, kuko nk'ibyo bavugaga mu kanya, hari abakubwira ko hari imitwe myinshi irwanya ubutegetsi bwa Congo, hari n'ibindi bihugu bashyira mu majwi, ariko ugasanga bitari cyane, ariko ugasanga buri gihe n'u Rwanda. Kubera iki? Biterwa n'iki? Reka nsubiza Theo kubivuga. Ibi cya mbere biza mu muco w'abakongomani bo mu gace k'iburengerazuba bwa Congo. Kubera Congo ni igihugu cyubatswe kigizwe n'amoko atandukanye, ariko akaba nabo ari abakongomani cyane kurusha abandi, kuko uburasirazuba bwa Congo simbo barimo, kuko uburasirazuba bwa Congo butuyemo n'amoko yahoze ari igice cy'u Rwanda. Ubwo ibyo ntabwo bibareba, ariko igice kiriya cy'uburengerazuba Kinshasa aho za badorite n'iki byose mu burengerazuba bakunda amagambo kurusha ibikorwa. Bivuze ngo uvuze ngo kuri televiziyo ukavuga ngo njyewe mfite umugambi wo kuzica Perezida Kagame, bakoteza n'amafaranga bakayakuzuzaho rwose na miliyoni bakayaguhereza. Eske bazi ko uzabishobora, uzaza ukabigira, ariko kuko ku mutima ari wo mutima bafite bakumva ko bagushyigikira. Urwango bafite u Rwanda na perezida warwo rugeze ku rwego rwo kumva yuko u Rwanda barwana rwo kaza kurwana, ariko se babanje bakigondera M23 ibagejeje Kanyabayonga. Ndaguha urugero mbanze gushushanyiriza kuri geografi, tushushanye aho bigeze. Eske ko M23 afashe n'urukivuko yibagejeje Kanyabayonga, Kanyabayonga wabasha kurasa Kigali bigakunda? Ko Congo nini ntuzi na M23 afashe ibi bice, ukeho ni ibice byoroheje. Ushaka kumenya uko bingana, fata intara y'uburengerazuba wongereho n'intara y'amajyaruguru, ibyo bice M23 yafashe. Ibyo bice rero bifashe ni ibice binini cyane, ntabwo umuntu avuga ngo ari Musanze bakuvuga ngo azarasa ni Rusizi. Kandi igice cya M23 ni ukuvuga ngo ni amagambo barabyina abo bayageneye bafite iyo myumvire
barabyina bishima ati rwose dufite ministre ingabo mushyashya ukomeye cyane atandukanye Jean Pierre Bemba uyu rwose na president Kisegiti bazafite umugambi wo kuzarasa ku Rwanda ariko uteza amatwi Flash TV wibaze ngo birashoboka rimwe kabiri eske bafite ubushobozi Yes hari kindo ariko ntabwo yatubwiye ariko bigezwe ku murongo w'urugamba umunsi ari mu rugamba yabaye hagati ya M23 FARDC n'abandi bafatanya hari igishya dusigeze tubara Amax niyo tubara yego Axe Kanyabayonga nigezwe ko Axe Kibumba isa naho yafunze hanyuma hari indi Axe ikurikiraho ya Masisi ubwo yaranarenze kuko yamanutse yamanutse iragenda igera muri Karehe kuko bageze aho bitazanumbi umutetore kare muri site Kivu yamvuye togezaho nta mirwano ihari imbaraga zose zirikanya Bayonga mu kuza gushaka uburyo babuza M23 kwinjira muri territoire ya Rubero territoire ya Rubero ariko muri site Kivu M23 yarahageze kuba yarahageze bisobanuye kiracyahari cyangwa igera hano ikongera ikahivana ku bushake oya iracyariyo Mm. Iracyariyo aho yafashe ntabwo yigeze harekura kandi nikiriho nuko nabwo zone barimo bafashe ntabwo bashobora kuzirekura kiriho nuko nabo ubwabo baririnda ariko imirwano ikomeye kuri imbaraga nyinshi ze kuri Axe Kanyabayonga winja muri Rubero naho rero iyo Kanyabayonga bose iyo bose bayirimo Imapo Kanyabayonga bayirwaniramo cyane hari ni plus strategique no kubira iki? Ni inzira yinjira muri territoire ya Rubero. Mm. Kandi leta yarashyize imbaraga nyinshi bigangoma kohereza ingabo nyinshi abakomando bagira ngo afata General Kabundi Inosa uvuga ikinyarwanda bati baya ni bene wanyu mufite byo muzira nyibirwa niya burayizi bya ariko nawe byaramunaniye. Haja Rubero niho haba abanyenda abandandi benshi kandi bivugwa ko abandandi ngo bakize bameze neza. Bo na abacuzi bakomeye cyane. Mm. Bakize ni na territoire bya hanini irimo niho bari ko n'ahandi barahari muri na za Twanja babayo ariko bisa nkaho Rubero ariyo nka quartier général yabo. Abandandi bakomoka i Bugande. Yego bo no nagare bakavukire baturutse Bugande na baturutse Bugande ku biestara Rubero baratu ariho biestara cyane iyo nka quartier général yawo ubwo rero kuba ko mvuga turiye kwinjira bashyize imbaraga nyinshi kwibuza kwinjirayo ariko se wibaza ngo kwibuza kwinjirayo byo bizakunda kuko mvuga irwara n'amaheri menshi bayifunze kwinjiramo nayo irahagararira bihorera bakajya baza ikabarasa ejo ni murare nishira ubuzima bwe Mventura yinjiyemo nimba bazakwica 30 umunimugoro bakicamo 20 ejo bakicamo bangahe bazajya bacika neta abantu menya ari byo ari bivejuru Mventura nibwo ihita yinjira niyo strategy ikoreshwa ihita yinjiramo bisanzwe yego Olivier Niba nta kindi usize inyuma ndumva twagushimira tukamenya kwifuriza umugoroba mwiza. Wenda dusoza iyi ntambara izamara igihe kirekire. Mm. Izamara igihe kirekire kandi ni ntambara izagwamo n'abantu benshi kandi hamaje gupfa na benshi n'ubundi bagipfa. Mm. Kandi ntambara itari ngombwa iyo leta ya Kongo ibasha kumva ibyo Mvetura yavugaga. Mm. Kandi ntambara uko wumva ngo izapfamo n'abantu benshi ruko izahindura byinshi. Sinibaza ko ibice Mventura yafashe izabirekura ubwo tunibaza ngo nimba itazabirekura bizabihatse iki Olivier turagushimiye ugira umugoroba mwiza murakoze cyane namwe yego